benja ubwo raporo izavamo ubwo azi icyo azakora nawe ntabwo ari umwana ngaho kandi musigare neza mukora iki sha mukora iki ari mukora iki sha et toi qu'est-ce que vous faites là tout on mu biki urugendo ruracyakomeza murabyumva hari ibintu byo kugenda mwitsita ese ibintu byo kugenda mbona abantu batangiye kunanirwa n'ibiki ushobora kuba abana mutabatoza neza abana banjye bato mukwiriye kubatoza kurya rimwe mu minsi 3 urabyumva ndiyo mo komanda ubundi mwajya gusagata mujye gusahura mukazanira inkoko zishitse hani kilo kimwe kirimo bakareba aka ntabwo ari ako kujya mu gifu cyangwa ngungi ntabwo menyereye ibisake binini na za dendo kandi nazo nimukazisike nabyumva akira sha hanyuma ikindi aba bana mukabatoza kwikorera ibiro bikomeye cyane kugira ngo bashe kumenyera ubuzima bw'ishyamba urumva ubwicanyi igihe mwaba mwabonye nk'umuntu ukwiriye gupfa akaba ari we mumuha akamwica kugira ngo amenye siko twabigenzaga ntabwo bizisha wari inzu w'umugabo ukirakana hari icyo bakwimiye haba umuntu wo kwica haba imizigo minini haba kurya utinze byose ntibabiguhaye barabimpaye niko rero n'abandi mutegerezwa kubagenza ejo kugira ngo bamenyere nabo ubundi bamenyereza uhaza imibiri yabo bakirirwa bahaze bazatangira gukumbura mugomba no kubatoza gufata abakobwa n'abagore ku ngufu ndiyo mo komanda niko urugamba rugwanwa mwanyumva ndiyo ejo ni mutuma kujya mu butasi azagende anyure mu bagore n'abakobwa n'abantu bose murabyumva ndiyo ikindi shamba bwise nijye nyine ugomba kumva radio murabyumva ndiyo ibyo bituma by'amagambo bindi numva niko sha si wowe nyansanga wumva radio wigunze uzasubira nusubira kamera mpaka izaba isasu izaba iki isasu ishamba ntirigira amategeko ni isasu gusa murabyumva ndiyo sinshaka ko mwumva yaba radio Rwanda yaba za BBC yaba za Voix d'Amérique yaba za Radio Congo yaba za Voix de Bukavu izo zose sinshaka ndiyo mo komanda yemwe niyagoma ntimuzayumva kuko byose ni ibicuma by'amagambo nijye nyine wemera kumva radio murabyumva ndiyo kuko ibivugwa muri radio atari byiza ni ibintu bibi cyane nta n'ukuri kubamo murabyumva ndiyo hasigaye rero ndashaka ngo dukomeze urugendo kandi ibyo mbabwiye mu bizirikane urabyumva sha ndabyumva mo komanda ngo iki ndabyumva mo komanda wowe urabyumva wowe ndabyumva mo komanda urabyumva wowe nanjye n'umushyira mo komanda wowe urabyumva mo komanda ndabyumva wacyana we waje unagannye ku mabere ya nyoko sha urabyumva wowe ndabyumva mo komanda intego yawe ni iyihe yego ajya ni ibintu nyine byo gusambana kwica gusahura n'ibindi byinshi kugira iki kimwe gusambana gusahura kwica kurwana nyine ibintu by'ishyamba urakagabo sha watangiye gukumbura aka ntago nzakumbura tutegerezwa kubanga sha urumva ukikorera imizigo myinshi ugakora ibyo byose uvuze nikwinyesha mbibaho ni wowe waraye urose sha urota ngo mama ntabwo ari ngiye komanda ninde se ni ntabwo ari ngiye komanda barambeshye umaze gukumbura sha oya ubuzima bw'ishyamba ni bwiza ni bwiza cyane ubuzima bw'ishyamba ni bwiza sha ujya wikorera imizigo myinshi urumva ikindi uzakora ni iki najya nikorera imizigo myinshi nice abantu nasambane na nize wibe sha ariko utazarya wenyine kuko iyi nda ureba aha ngaha ni mwebwe muzayigaburira sibyo nimutabikora mfite kamarampaka yanjye hano ubwo nzajya mbagenzereza nk'uko abandi nabagenjereje ibyo kuvuga ngo iki yawe ntabwo mbirimo
mwinera imbabazi kandi kuko njye ntazo nigirira murabyumva turabyumvamo komanda bari maze gusangira kunanirwa mbona mutangiye kujya mundeba mureba iki nashatse kumvisha ko nta mikino iri hano mu ishyamba murabyumva turabyumvamo komanda nahise gutaha ntibirimo tuzaguma muri iri shyamba sibyo turabyumvamo komanda nubwo babandikira ubwo baruwa numvise ngo hari n'abize kwandika bazaba bababeshye mujya mwumva ko n'ujya mu Rwanda bamwisha turabyumva ngaho ushobora dukomeza urugendo ndwaniye rero impamvu ngo uhamagaye nagira ngo nguhe agakuru gashyushye ariko nawe ntujya ubura udukuruye ariko wari uzi ko Mugarura yageze mu Rwanda ye mugarura baratubwiraga ko yaguye muri ambusikade yaba yese ari ukugira ngo badutere ubwoba wese ntabwo uzi ko naherekeje kapiteni ku kagugu nagiye kubona mbona mukecuru wanjye anguyeho ngo mukecuru wawe ari kumwe na murumuna wanjye ahubwo nuko mbura aho nkwirwa pe birumvikana nuko tuganira vuba ngiye kubona mbona amereje kano kandiko kamugarura agakono ke ntukaze uyu ni Mugarura ni Mugarura ko surumva mubeshya he niko kapiteni ntiyakubonye yarambonye ariko ntiyagira icyo antwara ahubwo yabonye imfura ahubwo yabonye bya rushorera bishaka kuza gushukura ahita ampamagara turagenda tugeze imbere ahita amishurira ko yamenye ko ndimo kuvugana nabi Rwanda arakwihorera aranyihorera rwose gusa nawe naramucungaga hari umugabo w'umusirimu bari barimo kuvugana ariko babona nabo barimo kurangaguzwa uwo mugabo naketse ko ari uw'i Rwanda cyangwa akaba atuye hano kuri Goma reka nkubwire si ukukubeshya benshi bamaze kurambirwa ndwaniye wishe ndajyana aya mabuye kwa komanda Nkungi n'amabuye ya radiyo wishe Gagoro ndakumva shefu waganiraga iki na ndwaniye shefu singiye kukubeshya rwose ndwaniye uriya tuganira byinshi uramwizera sha ndamwizera kuko uriya niwe magara ntusige muri iri shyamba hari abandi bana mujya muganira abana ndavuga nk'ibyo nabasanze mu bushize ariko shefu abana bo barahari baganira bihishe bijujuta ariko ugasanga ikibibatera ni uko bakumbura mu Rwanda abo ngabo rero barahari rwose ntabwo nakubeshya ariko njyewe rwose rekeraho abo ujya bamenyera umuntu ntacyo nenda kubatwara ahubwo wenda nabigisha wumvise uzabikore kandi bitarenze iki cyumweru ngo ntiyazagufashe ngo shefu ngaho genda gahunda ibizite shefu gahunda rwose iri tayari nibyo abana tumaze kunozanya umugambi ni abana 19 hari umugabo ariko rero ni ibanga rikomeye nibyo rwose ahubwo uba ugomba kutubwira gahunda uko iteye donc uko gahunda imeze ni ukwikoramo amatsinda ya batanu hanyuma tukagenda nijoro ariko tutari kumwe ku manywa ni ukuguma mu bwihisho nta kumangamanga mufite imbunda rwose imbunda yose nzima shefu uranzure ko ari nzima nta kibazo shefu mugomba kuyikoresha bibaye ngombwa mufite bayonete kandi muri n'abakomando turibo rwose shefu aha rwose nta kibazo turi tayari ubwo se tuzahurira nimumara kwambuka umugezi wa Ruvubura muzagera ku mudugudu wa mbere muzawurenge
nimugera ku mudugudu wa kabiri muzabaririza shefu wawe yitwa Kasongo. Ibyo azababwira byose muzamwumvire. Ubwo ngewe nzaza nyuma namaze kumenya ko mwagezeyo. Nyuma yaho nibwo tuzongera kubonana. Ngo shefu, noneho reka njye kubwira Ndwaniye ko umugambi wafashwe. Ariko se shefu, hari akabazo. Mbwira nta kibazo. Ko mbona Rushorera yatangiye kwitoratoza. Buriya umuntu yamwizera? Uramenye. Uriya babaneka. Burya ni muri umuna wa Sayisayi. Kandi ba Sayisayi bavuye mu Rwanda bamaze abaturage. Kuri bo rero bumva twaguma muri bishyamba tukaribafasha. Shefu, nimba tutarere bafashije twarasebye. Ubuse bo batashye bagafungwa. Ko gereza irutahatura. Sinumva ngo abantu iyo batashye bakirega ibyaha bakoze bakabisabira imbabazi babaharuza imihanda barangiza bagataha. Shefu, none reka ngende nkoranye abo bana. Umugambi mpaye ariko mbigenza. Sibyo? Nibyo rwose. Ngaho nimugende. Ariko muhakikishe ko nta munetse wabihishemo. Wumvise? Ndumva shefu. Uziha gukwepa cyangwa kuvugaguzwa. Mumenye ko nzahaguruka ruko namenye ko mwese mwagezeyo. Uzibeshye. Mwese nzabafata mbagarure mvuge ko mwari mucitse. Yego shefu. Ubwo kandi murumva ikibategereje. Kandi nta mugabo wakwemeza ko ari nge wari ubohereje. Gahaguruka ugende. Mwagombye kwishima ko mwageze iwanyu, ariko ubona mutakishimye ko nkambere. Mwageze barasega kwishima. Kugira ngo ndebe noneho nkuko bafite hano ko mwese muhari. Rukundo Josiane, Ndagijimana Jean Pierre, Trésor, Kayinamura, Habimana Jean Damascene, Trésor, Ndwaniye, Sengimana Faustin, Mbarubukeye, Mugatekezi Kevin, niwo muhetse. Ndabona mwese muhari. Rero Kayinamura, Ndwaniye na Mbarubukeye mwese turajyana mu Mutobo, ikigo cya Mutobo. Nitugera mu kigo ubwo abasirikare nyuma y'amajyongora bazanamayo bagizwe ko ari abasirikare n'abasivile, noneho bo bajyana mu kigo cya Shitere Kamira, ariho bazava noneho basubira mu ngando. Cyakora n'abasasubira mu ngando iyi gitoya mwese mugasubira mu buzima busanzwe, cyangwa se niba harimo bashobora kuba abasirikare byose bikorwa na gahunda y'icyo gihe bakabakomeza umurimo wa gisirikare. Kosha, bravo chef. Ko muri abagabo sha. Niko ntangorane mwahuye nazo. Oya ntacyo rwose. Cyakora Karegeya yewe wagiye tubona akomeje gukururukana na Rushorera, turamwihorera. Natwe rwanaho natwe kwigura byanyu ndaza. Nako chef, ndari bagasanga nta kibazo. Kuko utari sharp
ntabwo uba uri shapunye nakwimye uzi gupanga pe twagukuriye ingofero twumiwe tugeze aha ngaha tugasanga wahadusanga reka se iyo dutsindaga umugambi wacu bari kudupfubana hari mabenzi uri hariya we ntigeze nshira amakenga ariko sha namweretse ko ndi umukomando namuciye muri humye yamenya aho nyuze rero bashaka mwumvise ibyo kunyita kapiteni Mafoto ubu nitwa Kayinamura Vincent ariko se ubu wagiye ufite imyaka ingahe ni 13 rwose nibwo we sibirira bari nkariho nari nyumva kwiberera 9 avuze kwibere none mbese niba twamushenze ngo ni ngunge ukuntu yatubwiraga ngo twaje tunagana ku mabere y'abamba bakwereka igifuka bagorera agaciro nubwo naba ntunga afite imyaka 13 ubu naza wari umurengwa cyangwa ujye mubwiyorasha byaterwaga na wari umurengwa wabaga umugeze ntacyo twabona twaguhera Imana yonyine izakwihembere kabisa sha dore Gisenyi wamaye nabonye sha nabonye ikivu hariya amazi ubona y'icyatsi byose ni ikivu hariya hose rwose ugira ngo ni ubwatsi buteye ureke twa tuyaga twajya gatora shefu cyakora nishaka n'itsiri ariko nageze iwacu iranze igeretse ku yindi nzu ziriya nizo njya numva bita etaje ni etaje nyine izi ni nivira nivira ngiye nazibonye ndibura nibura ese burya yarahageze shefu neza njye tunavuye n'ahangaha jean ndi umusirikare ukomeye wabyigiye muri esek shefu ubu none nibashaka banapfuge kwa kuntera ubwoba nibashaka bamfunge ariko nageze iwacu u Rwanda rwacu ntabwo dufunga wenda kakagongo katurutse abantu batwakire neza kuriya ngo bagufunga urabona ukuntu batangiye no kutudabagiza iki kimodoka yego mwana oya tubwana shefu tugomba kubyishimira twe twararindagiye kera rero nari mfite ubwoba nari nzi yuko bagiye guhita badufunga ariko reba bahise batwishimira baravuga ngo turakaza neza iwacu ubu byarushora biracyazubarira muri rya shyamba rya Misoke na Mutombo muceceke kandi mukiri mwishime simbabuje kwishima ariko twatashye uheze mu byishimo gusa cyangwa uri murareba utudusozi ubu ngiye ndimo kureba imisozi myiza umva nanjye ubwanjye amahumbezi ubu ndibaza uko ngundi yifashe ubu sike mwabyana turi mu tubungana twaze chief wowe urahata navuye n'ahandi umusirikare ikindi kandi njye ahantu harwaniye muri 98 no gucengera twari hatari dore agasozi nari ndiho n'abahungu banjye aka ngaka hari ahantu nari mfite mitraillez mwaka ubu wari uri kuri aka gasozi ufite mitraillez urimo kuharwanira none ukabuje mu tobo ibyambi byose bazi ko hatarwanira abanyamahanga cyangwa amadayimoni bazi ko ari twebwe abacengezi ariko ntimugire impungenge bazi ko tuje mu mahoro kwifatanya n'abandi kubaka igihugu muceceke kandi mugire discipline twari dukwiriye kuririmba maze imyaka myinshi mu mashyamba ngarutse i Rwanda kuko ari iwacu wino nawe urisanga ariko ntimusamare cyane mumaze kwakira abagenzi banyu tubahaye ikaze muri iki kigo cya Mutobo. Iyo mugeze aha dufite byinshi tubakorera. Ikibanze twagikoze, twabakiriye na bagenzi banyu. Igikurikiyeho murashonje, hari ibyo mukennye kugira ngo mube mwabibona,
tubahe ibikoresho by'ibanze byazabafasha mu gihe muzamukire hano. Ibyo bikoresho biringiti, birimo amabase y'isuku, birimo ibikombe, birimo amasahane n'ibindi muzabibonera hirya hariya aho mugiye kujya, murasanga bagenzi banyu biriyo. Karibu sana, karibu Vincent. Karibu, iyi niyo ofisi yanjye. Nibyo biro nkojamo hano Mutobo. Byashimishije cyane rwose, twayirukanaga kera mbere y'intambara ukiga tronko. Ibyo bya kera. Nibyo koko burya muri 19 nigaga doziye mu tronko. Ariko intambara iteye ababyeyi muzehe anyumvisha ko abatutsi bateye u Rwanda. Anyumvisha kandi anyumburije yuko ngomba kujya ku rugamba kujya kurwanya ngo abatutsi bari bateye u Rwanda. Ni muri ubwo buryo amasomo ne yahagaritse nitajya ku rugamba. Amafunzo twararangije bahita banjyana mu Mutara, tujya ku rugamba mu Mutara za Kaborogota, Nyabwishambezi, iyo narwaniye muri 19 na rimwe, 92 turwana maze 1994 turatsinzwe. Dutsinzwe nge nahunze Kibukavu, ndambuka nyumba mu nkambi y'Ipanzi. Noneho baza urabona cyagiye batwara abasore babajyana i Buronge mu kigo cy'Uburonge nari ndimo. Warimo? Nahise ngendamo kuko burya no mu gisirikare cya Habyarimana naragiye